Burya iminsi iba myinshi ariko igahimwa n'umwe. Ibyishimo n'umunezero nibyo byagaragaraga mu maso ya Nimba na Delphine ndetse na Emmanuel. Ari ijoro azitwa umugabo wawe ari mu byago
cyane akintu bitahambitse ni ikimenyetso cy'urukundo n'ubudahemuka dusezeranye ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Fasha wanje nawe muri imisi yarambwiye ati nanjye narifite mu mabatisi muri kose nzanatembereye nta hasi rya nyine y'abantu bagiye inama Imana kumwe basanga kandi naragize ati shaka undi guhagarare urubo nawe ndumva nawe ni bwiza Kristo Yesu akuzwe niyo
kongera kuzwitewe ndumva nta wagirirwa avuga ubundi ni ibyishimo byonyine ndumva hari hashize amezi angana gutya ubu uyu mwana wacu barabaye bakaba ari abantu bihishahisha baraducumuje benshi turongera turakomoza ariko ubu nagashya kuri twese niyongera kuzwitewe padiri rero aduha umugisha atwemerera gusubira kuba ritayari atwemerera guhazwa atwemerera kuba twabyira muri batisimu tukana buri kimwe cyose uzagira umwana ntaza buri kumwe ngo muhagarike uyo mara menda mukwinda we mushimire ibyo yambishe gero rye kanzinde baba we oya hari ndumuruka byakora bandinye oya mara menda mukunda we mushimire ibyo yambaye we mure mure humuyange Yeah.
nirabitetse